Mushiki banjye, ngiye ku kazi rero, ariko maze iminsi numva ubusore buza muri uru rugo rwanjye. Dore ejo bundi, dore banyibye ipasi, maze no kubona ibintu byinshi muri iyi nzu. Ninga umunsi nzaza ngasanga buri hano muri uru rugo, nzabakubita. Abahe se ahubwo, ko nta n'aho twe tuzi? Hari abo wabonye se? Dore iki kandi, dore ikigo cyakoza gusiganara. Umva, ndaje. Si twe tubonye ahubwo kanagenda. Ikagende ahubwo, reka nze mbahamagare baze. Allo chérie, muri he ngo muze? Dore ko cya gisaza cyagiye kiriba kidufuhira buri munsi. Mubanguke ahubwo kitaraza. Abashiri hejuru. Mumeze mute se? Mumeze mute? Ikintu cy'ikibizo umwana tuba tugishaka. Ariko bwananiye. Bimeze neza kabisa rwose. Amaze iminsi ndi hano hirya, reka ibintu bimeze neza kabisa. Bahise ibyanguzanye none. Nayo nanagukumbuye, mana. Ye baba we, ko nkumbura gusa, vuga ati. Ibi ni byo nakuye muri Uganda, man. Iyi potasi ni Uganda nayikuye rwose. Man, waraje. Iyi ngiyi from India, iyi ngiyi ituruka muri India. India se? Hatari, hatari, hatari. Kunda abantu b'abakire ngatwe tuba twaragezeyo, ubukire twarabupanze, nta mpamvu yo kwambara ibintu birenze. Ok, qu'est-ce que c'est jamais la vérité? Eh bien, ma chérie, oh ma chérie, oh. Moi je t'aimais beaucoup. C'est moi jamais, moi donc, tu le sais. Mwihangane, intebe zabaye nkeya, mushaka ko mwakicara. N'ubundi twebwe tuvuye ku ifuso, byatunanira n'ibyatunanira, twebwe tuvuye ku ifuso, ntacyo bitwaye rwose. Ubundi se ugira ngo ndakumbuye rwose. Muri iyi minsi ndi mu bintu byo kubaka inzu kugira ngo tuzabanemo. Inzu yanjye igejeje amatafari ane yonyine. Ni makeya ndimo ndagenda. Nangahe sasa? Sha, n'igiceri cy'icumi wakima rwose kugira ngo ntuze ku Igiceri cy'icumi? Cyari cyo ufite ukakima nyine, ntacyo. Reka biriya bintu biba byoroshye, ibintu biba byoroshye. Kuko ndimo ndakusanya, maze kubona 2000 byonyine. Ese umuntu aguteye ikindi kintu hari ikibazo? Ntacyo byaba bitwaye rwose, urakoze rwose, amafaranga rwose umuneye inkunga rwose. Umuhanga mu gusaba iyo agiye gusaba ahera hasi, komeza imitonya, ahera hasi, ahera hasi. Ahubwo chérie, njyewe inkunga naguha, wenda mukuru wanjye yaguhaye inkunga ya Uganda. Umutungo mfite ukomeye i Kigali, iyi telefone ubona. Ndayibona. Ino telefone tuyishyize ku isoko ubu naburamo nka 30. 30? Ubukwe bwacu wakina urumva utaho. Ibiceri 30 wabibona rwose. Apandi wicari, uyishyire ku isoko we gusa. Ku isoko. Ni amafaranga 30,000. Zana ubundi nkubikire. kigahita Zana nkubikire, mana. Neza se? Ako kantu ahubwo wowe ugira vuba, uriya musaza nashake wakire. Imbirigi eshatu zirahari mu rugo. Iyi ngiyi iravuga. Oya, ntabwo Imbirigi eshatu yo kugura uzi ukuntu biba Yaba biri. oya, uru ruzu kuko nzarwubakisha amatafari 600. Mu matafari 600 hamaze kujya amatafari abiri. Ese ubwo urumva yo yuzuye? Ariko nyine iri hagati, iri hagati, nubwo amatafari 600 hagiye habiri aza n'umujyama wanjye ntabwo yenda kuza rwose. Baranzi. Yara muzini yanjye yo nshaka ukuntu nayiteza cyamunara. Iriya muzini rero irirananiye rwose. Tuzayikoreramo ubukwe. Noneho yafuso y'imbeba zanjye zari y'imbabaza kubi, imbeba zirahekenya zirayimara sha. Nkaho zari Uriya maganya y'umukene yarangirira mu nzozi. Reka rero mubwire bye bébé, urabizi ugenda gukunda pe. Gusa ikintu cya mbere twagombye gukora ni iterambere ryawe. Nta kintu cya mbere ni urukundo. Urukundo sha. Nanjye nibyo Umusaza njya nashaka mvuga. aziyahura. Nanjye nibyo njya mvuga rwose, nibyo mpora mvuga rwose. Nibyo, none se Genda. ubwo nyine- Akazunguza ibintu nuko inzu nuko abantu b'inzobe munywa mu nzu, ariko wowe rwose, ariko wowe ubanza utangira Oya, oya, bitewe oya, n'urukundo oya, oya. nkunda. Ah, ngayo iwawe. Eba Yesu yarahamaye, nkareba ijorojoro nagenda mbona ibi ni ibicyo kagira imana mwe. Niko sha, niko mwaje hamwe mwite sha, nababwiye ngo ikibasha. Twebwe se reka tubasobanurire. Wanshuti Nagiye rwose. babwiye ngo iki? Dusobanurire rwose. Muga mugire vuba, mugire vuba, mugire vuba, mugire vuba. Urabona njye naciye hano. Mbona bita wanshuti. Ndimo ndagobyora ngobyora, nongera ngobyora, nsubira inyuma. Vuga ibyo byora vuba, gira vuba, vuga ibyo Mbona byora. bita wanshuti. Barambeshye. Noneho uyu mukobwa ndamukunda. Njya mbeshya nka pasiteri nabeshya. Umukobwa namukunze pe. Umukobwa ati rero kuko ngiye amaso Ukunda, ukunda iki? Amaso yanjye nyine. Ukunda iki? Intebe ko kuganya kundana imbobo. Njya nimbona bita wanshuti rwose, ni urubobo rufite agasyata. Ibi ni ibiki wambaye? Ibi ni ibiki wambaye? Ibi ni ibiki wambaye? Boss, Abantu reka wanjaza bambaye gutyo. Uzitwa maneneri niko Jewe babyita. icya mbere ni urukundo. Uyu mukobwa ndamukunda rwose. Kandi dufite na gahunda yo kuzakora n'ubukwe rwose. Ubwo papa, ni ukuri dufitanye ubukwe n'uno muhungu. Ibaze namaze gutegura n'inkwano, sumbirige eshatu, ikigage abantu bazanywe n'ibijumba bibiri tuzotse bakanywa ubukwe bukaba ubwo si ubukwe. Murashaka ubukwe? Sumbirige eshatu zirateguye. Ubukwe hari kubakoreshereza we n'umukobwa N'ikigage wawe. cy'ingurube kizaba kirimo. Banza wumve, banza wumve, banza wumve. Yanamuhaye telefone 2000. Banza wumve, ceceka, banza wumve. Wancitse rwose. Reka twumvikane, reka twumvikane, nta kibazo, reka twumvikane. Njye nakunze uriya w'inzobe. Reka twumvikane, nta kibazo. Wowe nta kibazo, ubwo mu mashuri abakobwa bawe nta kibazo, sibyo? Sasa rero ikintu ugiye kubahemba, kuko mwabaye inshuti nziza, muze mberekane ukajya hano. Byageze kuduha inkwano. Muze mberekane ukajya hano. Yo, abasebosha ubajyanye he none? Twebwe se imana nyine. Ni ahantu bazi. Ibi ni ibisambo karundura. Ahubwo ibi ngibi ufashe ubijyanye no kuri polisi, polisi ubwayo yakwiyishyurira amafaranga atari na makeya. Abura abazi. Wabikubita se? Nose ukubise igisambo byatuma kitagenda? Byereka nkwereke pe, ngiye nkwereka ahantu twanaturutse. Kamanze nyari. Nyereka iki? Kamanze nyari gato, nduma mfite inyari rimwe. Se bro, basi mbabara nkwereka rwose ahataha, ndahakwereka rwose, ndahakwereka Nyereka iki? rwose. Aho utaba urahazi? Ndahazi rwose, ngenda ndahazi 100%, nabikora rwose 100%. Okay, tugiye kubareka, nta kibazo. Nyine ndebye ndakwereka wamfashe gute? Oya, tugende. Njye sinaguteka imitwe, uri kurangiye naguteka imitwe koko, ngo natubira wese wa maburo. Nta kibazo, nta kibazo. Ngenda ndakwereka. Ayewe, mbuze na kimwe koko.